Turimo hagati. Twarahejwe, twajonjowe hano, nta muriro twabonye hano. Rwagati y'izindi ngo zifite umuriro w'amashanyarazi, ngo niho izi ngo 40 zasigaye zidahawe umuriro w'amashanyarazi mu isibo rya Yahoze, mu mudugudu wa Rebero, mu kagari ka Mudende ho mu murenge wa Shingiro. Twajonjowe hano, nta muriro twabonye hano muri Rebero, habuze gakeya no mu isibo rya Yahoze tubura umuriro, nk'abantu nka 30 na nka 40, nka 40 twabuze umuriro hano mu mudugudu wa Rebero. Ese kuki babajonjoye mu bandi? Ntabwo mbizi uko byagenze, uri umunyamakuru, ndakubwiza ukuri, sinzi uko byagenze. Kwimwa umuriro w'amashanyarazi ngo siko byari bipanze, ngo ahubwo umuriro w'amashanyarazi bari bagenewe ngo wayoberejwe ahandi, nk'uko aba baturage babyivugira, ngo bikaba byarabagizeho n'ingaruka zigiye zitandukanye, cyane cyane zo kwiteza imbere. Umuriro waraje unyura hano, ugarukira hano mu kigo. Uwari kunyura hano rero hariya barawugura, ugarukira hariya hirya. Ubwo iriya hirya intu zaturutse, undi muriro waturutse iriya hirya muri Rebero ugarukira hariya kuri guriya gwagarukiye hariya. Uri kubona kano gakaritsiye kose nta muriro gurimo kugeza iriya, twabuze ahantu twakura umuriro. Ngo wanyu ngo wari kuza ngo barawuguze? Uyu muriro, mbese uyu muriro wa hano mu kigo gwanyuze hano hepfo, uri kubibona, hari ugundi guri hariya hirya gwari kuzamukana aha ngaha. Ntabwo twamenya uko byagenze rero kugira ngo hano bagutaruke, gwanyuze iriya hirya, ugundi gwaturutse iriya gugarukira aho ngaho, aho rwiyemezamirimo agarukira aho, yanga kuharenga, ahubwo ngubwo guri kano gace tubura mbese aho twaherera. Ingaruka zirahari, tubura aho gucayinga, cyane cyane tujya gucayinga kure, amatelefoni bakanayiba. Iyo ni ingaruka ya mbere. Ingaruka ya kabiri, urabona iterambere ririho no kugenda ku mutekano w'umuco, nta muco tugira mu mazu. Rero turacarira kudutara, kudutodowa ayo mazu, turacarira kudutodowa, nta muco tugira muri ayo mazu. Kuko abandi bacanaga, ubu ntaho naje gucayinga telefoni, ni ukuja kuyicayinga ari uko manjije nakora urugendo. Ubwo rero ibyo byose ugasanga mbese nanjye ndababaye, nabona abandi bari gucana nkumva nanjye ndababaye, kuko mba ndi mu mubare nk'abandi, none nkaba ntari mu mubare nk'abandi. Mu rwego rwo kumenya icyo izi ngo 40 zazijijwe kugira ngo zihabwe umuriro w'amashanyarazi, amakuru twahawe n'ubuyobozi bw'akarere ka Musanze ngo ni uko izi ngo hari gukorwa ibishoboka byose kugira ngo zihabwe umuriro w'amashanyarazi ku bufatanye na REG, bitewe n'uko mu cyiciro cya mbere zitigeze zihabwa umuriro w'amashanyarazi kubera ibikoresho byabaye bike, ariko ngo mu gihe cya vuba izi ngo nazo ziracana, bityo zibashe kuva mu bwigunge, ziteze imbere nk'abandi. Umuhoza Honore, Flash TV, mu karere ka Musanze mu majyaruguru y'u Rwanda.